twishimire Jean Damascene abaniga muri kaminuza y'u Rwanda Kinino Commission and Community Aires hanyuma nk'uko mubyumva ndi mu mwaka wa kane twebwe dufite ikibazo nk'abantu biga iryo shami rya Kinino Commission and Community Aires ini shami ryatangiye ahagana mu mwaka wa 2013 nyuma yo gusuzuma bagasanga kwa muganga services zidatangwa neza ari ikibazo cyo kuba abaganga badahagije muri urwo rwego rero Minisiteri y'ubuzima ndetse nabo bafatanya mu bikorwa barebye akabona mu rwego rwo gukemura umubare w'abaganga bakeya bari bagomba kuzana rindi shami rikora ubuvuzi ariko rikiga imyaka mikeya muri icyo gihe rero bahisemo kuzana irindi shami ritarisanzwe hano mu Rwanda iryo shami riba mu bihugu duturanye byose za Kenya Uganda n'ahandi hose kugira ngo rizereze ibicyo cyo cy'abaganga bake muri 2013 wari ministre yari Seze Barashari muri icyo gihe iryo shami ryaratangiye kwiga ariko kubera uburyo ki abaganga bari bakenewe cyane muri icyo gihe bahisemo gufata abanase bari basanzwe barize ikinase bafite programme bari barize programme ya A1 kugira ngo baze bakore program bongera amashuri cyangwa bakore bridging baze kuba A0 clinic officer abo barafashwe 2013 bariga bagera barangiza imyaka ibiri birumvikana ko barangije 2015 mu gihe barangizaga rero barangije umuntu wabazanye muri system ari we Richard Sezibera atakiri ministri w'ubuzima noneho ahubwo ministri w'ubuzima asigaye ari uwitwa Binagwaho Agnes muri icyo gihe rero barangiza basa naho ibintu byabahindukiyeho byabibirunduriyeho basohotse noneho wari ministri noneho asa naho wa mushinga atakiwumva neza mu gusohoka kugira ngo bazibe cyacyuho ntibyashobotse ahubwo barababwiye bati ikintu gishoboka ahubwo mwebwe mwebwe mufite ubumenyi koko buruta ubw'abanasi atahubwo ikigiye kubaho nuko mwebwe tugiye kubagira aba chefu b'ama centre de santé cyo gihe bakora n'intonde mu gukora urutonde bakora n'intonde z'abantu bari barangije ariko barategereje kugira ngo bajye muri iyo mirimo yo kuba aba titireri ibyo bintu byarangiye bidakozwe nyuma yaho haizaza abanyeshuri 2016 none bari bavuye muri secondaire binjiramo bagomba kwiga imyaka 4 nabo bakarangiza ari A0 clinic officer bafite diplome ya A0 bamaze kwinjira rero barize muri uwo mwaka wa 2016 hasohotse health structure Rwanda health structure nukuvuga ngo imbonerahamwe y'imirimo yo muri minisante yerekana uburyo abantu bakora ndetse n'uburyo bahembwamo hanyuma isohoka n'ubundi ariko bwa Agnes Binagwaho ariko imaze gusohoka hanze baje kuvuga yuko habayeho kwibeshya uwo clinical officer atashyizwe kuri iyo mbonerahamwe y'imirimo kubera ko hari hari ikibazo cy'uko nta ministeri yo oda yari ihari cyangwa se igazeti ya leta yarabyemeje muri icyo gihe rero abari abanyeshuri muri icyo gihe ndetse n'abari bararangije yaba abo ngabo bari barize ikinase basubiye mu kinase abo ngabo bose barafatanyije bakomeza kuvugira uwitwa umukliniko officer barakomeza baraposa icyo gihe iyo gazeti ya leta iza gusohoka noneho mu mwaka wa 2017 yerekana clinical officer kubwo rwose kubera nimba ryaba ari n'ikosa rye ryarabaye byashobokaga yuko bagomba kuhita bajya kumbonera hamwe imirimo bagakora kimwe n'abandi baganga bagatanga serivisi ariko iyo ministeri yo yarasohotse 2017 ariko akomeze gutegerezwa iyo health structure irabura noneho ikibazo cyabaye ni ikihe nuko nkatwe abanyeshuri bo muri clinical medicine bari mu mwaka wa kane turareba tukareba ikibazo cyatangiye hafi 2013 kugeza n'ubu ngubu noneho ugasanga kitarakemuka mu minsi ishize hariho ministri wundi wasimbuye Binagwaho we aba clinical officer nyuma yabo byarageze akajya babwira nk'abagiye bajya kumureba kenshi na kenshi akababwira ko rwose atabumva atumva n'icyo bakabaye bakora kuba badahari nabo nta kintu gipfa hanyuma haza ministri wundi ari we Gashumba we noneho yagerageje kumva clinical officer gusa nawe ntabwo ikibazo gikemuye twagiye tukimugezaho kenshi cyane
ariko akerekana yuko bitoroshye guhita bafata new profession bakayongera mu zindi cyane cyane ko ashobora kugaragaramo ibijyanye nka conflict of interest gasanga abanase abadokteri urabona ugasanga wagira bamwe bajya bumva yuko clinic officer aje gukora ibintu bimeze nk'ibyabo kandi mu byukuri atari byo hanyuma ugasanga ni mu gihe bafata ibyemezo yaba mu rugaga rutuvugira ari rwara dere professional yaba mu gihe cyose nka ministante cyangwa se n'abafatanya bikorwa bateranye bafata ibyemezo by'ahantu baganisha ubuzima usanga na mu clinic officer uhari ushobora gufata icyemezo akavuga ati ariko ko mwavuze bindi by'aba docteur ko mwavuze iby'abanase clinic officer we arajya hehe muri bingi muri murateganya ugasanga ntawe uhari ahantu hose ugasanga ntawe uhari none gashumba wenda we yagerageje kugira ibyo akora mu byukuri mu gihe kiwe yaravuze ati reka ndebe uburyo mbafasha nubwo bafashe igice kimwe ari cyo cya community health cyo cyo kwita ku buzima bw'abaturage bari mu cyaro akaba ari cyo nibura dufashamo bityo giba atwemerera ariko kuri ya structure twahoze do creaminga kuva kera nawe nta kintu yikozeho aribwo yaravuze ati ariko nibura reka nangire nerekira amabaro abameya nibura turebe ko bo babafasha babandika amabaruwa baduha imyanya mike bavuga yuko twagomba kugenda tugakompeta iyo myanya irimo education officer irimo research irimo supervisors urumva ni ibintu cyane cyane bitari direct bitari guhura no kuvura umurwayi kandi ariyo mpamvu nyamukuru rero yatumye tuza ibyo bintu barabigize bamwe barajya baplayinga rimwe na rimwe bakabafata ubundi nibabafata kandi n'ibisobanuro ntibigaragare by'ibyo byatumye batabafata nubwo butitireri bamwe cyane cyane bafite background ya nursing bamwe harimo ababubona ariko ubu ngubu hafi tumaze kugera hafi nka 350 turi hanze ariko muri twe bwafite akazi badafite background ya nursing nabo bafite akazi bafite background ya nursing abenshi basubiye mu kinasi n'abandi none abandi basohotse guhera 2016 abenshi bamwe bari hanze kandi mu byukuri ntabwo habuze ikintu cyo gukora rero ibyo byo wenda bidufashije umubyeyi turamushimira ariko rwose igice kijyanye no guhura n'umurwayi tugakora ibijyanye n'uko scope yacu cyangwa ibitugenga cyangwa se hari scope of practice nuvuga ngo ibitugenga bivuga ntabwo twari twabona icyo kintu gikorwaho indetse kandi ibyo byose ntabwo ikintu bishobora kuzaba health structure idasohotse kandi gasohoka twebwe tutitiranywa n'abandi bantu ngusange barafata umunase bakavuga ngo tuzabona umunasa cyangwa tubone umu clinic officer kandi ari abantu babiri batandukanywa na scope zabo hanyuma gashumba ibyo wenda yarabidufashije harimo bamwe babona akazi ariko mu by'ukuri ko umunase agira akazi akora wenyine umudokteri akagira akazi akora wenyine clinic officer mu by'ukuri nibwo bagerageze kumuha akazi usanga nta mwanya we ku giti cye ashobora gufata ngo nanjye ahantu ha muntu nkompeta nawe nanjye ndafasha abantu ku giti cyanjye cyane ko no mu bimugenga bimushyiraho byerekana ko ashobora gukora ari independent ariko ibyo bintu ntabwo bijya biboneka noneho rero icyo tujye buri munsi duhora twibaza turavuga duti k'inteko yashize iri yasheshwe yari yemeje ko imaze gusuzuma ikibazo cyacu mu mezi atatu ministante yagomba kudukira kuri health structure cyane cyane ko ariho ibibazo byose bituruka yaba abigenga batadukoresha yaba leta idukoresha ariko dusa n'abahengetswe itegeka ko mezi atatu byagomba gukorwa none ubu ngubu kugeza uyu munsi imyaka ibiri irashize turibaza iyo health structure izaza bigenze bite ze clinic officer azakomeza hano mu gihugu adafite ahantu specific arakora se bizagenda bite ugasanga abanyeshuri iyo biga usanga n'ibintu biga bariga koko kubera ko bafite abanyeshuri abarimu babahatira kwiga ariko mu by'ukuri usanga bose babunze imitima usanga badashyize imitima hamwe nk'uko abandi bantu bose bigana mu gihugu cyane ko nko mu minsi ishize none hari harabaye ikintu kubera izo mvururu zose ibyo bintu bitumvikana byinshi department yasaga niyahagaze ubu ngubu twebwe tuvuga turi abanyeshuri twiga mu mwaka wa kane ariko biratangaje ko abandi banyeshuri badukurikira biga mu mwaka wa mbere ubwo urumva hagati aho ngaho nta banyeshuri barimo twebwe twiga bwo twabonaga na bamwe bari inyuma tukavuga duti department irahagaze bimeze bite ese uyu mushinga wa leta yazanye ariko ukaba usa nk'aho ahari wafeyirinze ariko noneho abanyeshuri tukaba victime tukiga ibintu twagera hanze ngo yewe ngo na health structure ngo ibagenga uburyo mwebwe mwakorera hano mu gihugu ugasanga ni ibibazo bikomeye none rero
iki kibazo kimaze hafi imyaka 10 abanyeshuri bahora bakizamukana ndetse n'abari hanze ubwabo baravuga abanyeshuri ubwe tukiteranya tugakora wenda n'urugaga dufite nk'urugaga rwitwa Kozari baranaruharanira inyungu zacu ikibazo rwakigeza ahantu henshi atandukanye mu badepite nahoze mbabwira muri mu basenateri yewe twageze no kwa premier ministre ndetse adufasha atubwira yuko nawe mu amaze gusuzuma ikibazo cyacu hari amabwiriza ahaye minisante ngo idufashe gusa n'amabwiriza yayihaye ntago turabona ikintu cyari cyavamo ubwo turacyategereje gusa ikigaragara cyo si nuko tubyizeye gutyo tubitekereje nk'umuyobozi wabitubwiye ariko ubundi bwo uko ni ikibazo cyavuze igihe kirekire kandi ntabwo kigeze kibonerwa umuti rero nanone ubungubu turasaba yewe na kaminuza ubwayo usanga natwe tugifite ibindi bibazo no muri kaminuza ubwacu nubwo twiga ugasanga nk'abanyeshuri turiga ariko nk'izindi departements ziba zifite specialization nyine ukavuga ati ni ndangiza kubera ishami nize nshobora kugenda nk'abo mu specialist muri iki kintu ariko usanga kini komesi n'udashobora kubona specialization zayo muri kaminuza still nacyo kiracyari kibazo hanyuma usangana none rimwe na rimwe ari giye dusanga n'abarimu dufite enda ni ikibazo wenda kiba muri kaminuza henshi bajya babura abarimu ariko kini komesi n'abantu bakiri bashyashya biba bikenewe yuko abarimu baba bagomba kuboneka kugira ngo umwuga ukomere cyane cyane kare bwo gitangira rero wenda nk'icyifuzo cyacu turifuza ko rwose minisante n'abandi bose bafatanya kugira ngo abo profession cyashije hano mu gihugu ifasha abanyarwanda cyane ko bigaragara ko umurongo ari munini cyane ari ku masante de sante ndetse no ku bitaro by'uturere kandi kirinde ko ofisa byagaragajwe n'iryo gaze rya leta ko yafasha rwose turayisaba uyu mwaka wa 2020 bibaye imyaka hafi 7 cyangwa 8 cyangwa 10 iki kibazo gihari idufashe rwose tubone iyo mboneramwe imirimo tuyiboneho kandi ntituyiboneho turi kwitiranwa n'abandi bantu ngo umunase ngo nitumubura ngo tuzabona ngo clinic office koko nkuko twebwe dushoboye kandi tubigaragaza naho bagerageje kuduha amahirwe turakora kandi dukora twigenga kandi tugakora ibitandukanye n'ibyo abo bantu bajya batwitiranya mu by'ukuri nangaha mu duturanye mu bihugu duturanye banarebera bakareba uburyo abantu bakora kandi bexera mu mirimo yabo iyo mboneramwe ikaboneka ndetse tukaba twifuza n'ubuvugizi ku muntu uwo ari we wese wabishobora cyane cyane ku nzego nkuru z'igihugu turabasaba ko badufasha muri kino kibazo cyane ko twe twavuza twagejeje kure hashoboka twifuza ko nkanya kubaha Perezida wa Repubulika nawe rwose kino kibazo yakintervena nk'uko yagiye intervena mu bindi byinshi cyane kandi bigahita bihabwa umurongo iki kibazo ko noneho twifuza ko ari we nawe yagiha umurongo bitabujije ko n'undi wose ugishoboye ufite icyo yagikoraho ubu ngubu yaza akadufasha cyane k'abanyeshuri twebwe ubu ngubu twageze naho dushaka kwivugira ubundi nkanjye umunyeshuri sinakabaye ndi hano mvuga nk'ibi ngibi ubu nakabaye ndi mu ishuri niga ariko kubera ikibazo n'ubundi wiga udatuje ukavuga ati ese ko dufite abayobozi bumva twageze mu banyobozi ibintu ugasanga wenda n'ubu ngubu ntibirakemuka ukavuga duti biranashoboka ko twakifashisha n'ubundi buryo bwose bushoboka tukavuga ikibazo cyacu rero turahamagarira buri muntu wese ubishoboye ko yadufasha muri kino kibazo tumazemo iyi myaka kandi ntabwo turi abantu bakeya batagira icyo bamara turi hafi 400 abakora muri bo batari basanzwe ari abanase ntabwo urebye ushobora gusanga barenga 70 abandi bose ni abantu bari hanze kandi natwe ubu tugeze mu mwaka wa 4 tugiye kujya hanze icyo kibazo rero tugiye hanze cyarakemutse ndetse tukabasha gutanga umusanzu wacu mu kugira ngo duteze imbere urwego rw'ubuzima hano mu gihugu ibyo byaba byiza rwose murakoze.